Anyway, ngira ngo hari turamushimira cyane, turamushimira cyane kandi bivuye ku mutima. Salma, ngira ngo hari imvugo na kope ahantu Machada yidusangize twese tuyisome, yanditswe na president nyakwigenera muri 62 John F. Kennedy. Jari wayibonye cyane, tugomba gufata umwanya cyangwa tugahagarara, tugomba gushaka umwanya gufata igihe, yego, tugahagarara tugashima abantu bakora ikinyuranyo mu buzima bwacu. Salm, nge rero na bagenzi banjye turifuza kugushimira uretse ubwitabire, ariko hari amashimwe twakugeneye. Aramajeme twakugeneye mu izina rya BNB FM. Dukunda siporo, dukunda aba sportif uko dushoboye turagerageza. Ni nacyo tubereye aha, niyo mpamvu tuba tubikangurira n'abandi bose. Hano rero tugira umufatanyabikorwa witwa Mango. Twamaze kumubwira, tumubwire yuko hari internet ya 4G y'umwaka wose tugomba kuguha. Thank you so much. Merci beaucoup. Noneho tukagira umufatanyabikorwa wundi witwa Canal. Yego. Nawe twamubwiye uko twifuza bonoma y'umwaka kwiguha. Allahu akbar. Hariya amasaha y'isengesho ntiyanageze. Okay. So tukagira umufatanyabikorwa wundi rero witwa Fit Flex Gym, niyo ya mbere twamubwiye yuko dukeneye ikarita yawe y'umwaka nanone. Ntibuyizi wa Sonatibe. Sasa Jarike we yanyemereye yuko muri bujye muri Sportsland nkaba ibikoresho by'imikino. Sportsland ni ryo duka rya mbere curuza ibikoresho, imyambaro byose cyane, training. Maze ukore liste yawe ubwire Jarike ati twabasifuza dukoresha ibi n'ibi, tugiye checking ndebe. Ariko dusoza ano dusoza hari akantu karimaha na agapapuro kagenewe mwe mu izina n'ubundi rya BNB FM. Uhagafungura ntacyo bitwaye. Nuko tugushimiye pe. Nuko tugushimiye. Twarishimye uburyo waduhagarariye cyane, twarishimye. Abanyarwanda ibyishimo duha, ibyishimo birahenda. Ntabwo ari ibanga, ni ibyawe nabwo wabwira abantu ko sinzi naho nahera nshimira. Uzamuye ibendera ry'igihugu. Zamuye ibendera ry'igihugu, ntago agenda gutyo, ntago utambuka hano kuri BNB ngo usohoke gutyo. Kandi kuraje n'abandi aho bari bashobora gukora neza, bashobora gukora ibintu byiza muri siporo. Muri bike dufite dukura mu bafatanyabikorwa bacu dushimira cyane. Aba bakoze neza, nta mpamvu yuko tutabizirikana. Iriya tariki umunyarwanda wese aho yarari, umuntu wese ukunda umupira w'amaguru, njye nabibabwiye narebye match nicaranye n'inshuti yanjye Rujugiro, abanasetsa cyane. Yarabwiraga ati wapira cupa ashaka kungora cyangwa nsinzire bimwe nze kubibura. Kandi mbere y'imikino aba yanyweye yimereye neza. So Salma, nuko rero tugushimire cyane. Murakoze cyane. Biragoye. Yego, kutabwiye abantu ubutumwa burimo aho ngaho ni bike, sibyo? Ariko nta mpano iba ntoya. Twavuze tuti kugira ngo wige gutambuka, turavuga abantu bagomba gushimira umuntu wakoze neza, yakoze umuyobozi wacu kuba atanyije n'iriya mesaje. Ariko hari icyo bishobora kugufasha mu kazi kawe cyane. Bishobora kutaba njyewe, ariko hari benshi byafasha bafite indoto nk'izanjye. Ni ukuri ndishimye cyane. Sinabona n'uko mbivuga. Nkayabivuga urabona bariya hari abari kuri YouTube bagira amahirwe yo kukureba, ariko hari abari kuri radiyo. Aba radiyo tubibuke rero.
cyane yo ntago twari tukamije kuguteza emosiyo za muri kinanga same ku mazi azuze abandi asezere asezere no kubana so rero reka dusoreza hanga twafashe umwanya uhagije cyane David tuganira na mushiki wacu Salma Mukansanga kandi twa mu byukuri twagize ikiganiro cyiza wakoze cyane ku mwanya waduhaye ubutumwa bwatanzwe nizere ko nabana bakiri bato abana b'abakobwa abana b'abahungu mu byukuri Salma ubaye ikitegererezo from zero kugera aho ugeze mu byukuri isomo ririmo no gukora turagushimiye ndabashimira cyane ndabashimira ndashimira ubuyobozi ba BNB ndashimira abanyamakuru mwebwe kubera ko mwe mudahari nago namenyekana ntabwo igihugu cyacu umusifuzi w'umunyarwanda cyamenyekana mwabigize mu ruhare urakoze nijwi ryanjye makirangira mwarakoze umunyarwanda ryumvishije nuko mwarimo hari mwahabaye aho abanyarwanda batari muramfasha mumba hafi nabonaga message zanyu amanywa nijoro murabagaciro murakoze cyane urakoze cyane cd banzari byamugoye ariko kuko byabereye kwa rubanda ziratubaza abantu tuti nyako arafunga envelope ni bike cyane ariko ni mu bushobozi bwacu hanga kurekonesa kugira ngo nabandi bafite icyo bashobora kuba bashimira uyu mukobwa twahoze tubereka ibitangaza makuru byose byagiye bicishwaho hirya no hino avuga u Rwanda havuga u Rwanda havuga igihugu cyacu nyamakuru inshuti yanjye wo muri Cape Verde yarampamagara ambwira ati mama foto ya Salma mu postinge kumwe n'ikipe y'igihugu mikino yari gikomeza undi munyamakuru inshuti yanjye wo muri Comore n'abandi bose ukumva nyine hari ukuntu bigushimishije so no kuba match yarabaye nziza cyari ikintu cyo kumushimira so twarice rero hano muyobozi atanza envelope ni sheki ya miliyoni hari kizamufasha mu myitozo no mu bindi akora hirya no hino ariko no mu rwego kugira ngo tuvuge tuti nabandi ba sportifu bakora neza tugira umuco wo gushima kandi inshallah nago tumaze igihe kinini mu gutangira twizera ko hari aho tuzagera n'ibindi bihembo twateganyaga wenda nuko hari byabaye bidukoma mu nkokora ariko twizera ko mu gihe tugifite imbaraga bizakunda no mu gihe kiri imbere tukagira umuco wo gushimira aba sportifu baba baratanze ibyishimo umwaka wose cyangwa n'ikindi gihe hari MD wa Go Quick Limited ambiye ko ashaka umuhinka byumwe ariko azamutumira azamuhemba muhinka nabandi David biri seri anyway hari nabandi arundi witwa David nawe uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akunda kudukurikira bakunda gufasha abantu je nyuma yo kumva ikibazo cya Eric ejo wambwiye ati ma nimero niba byemera nanjye ngire message natanga ngire icyo mufasha yego abo bantu abanyarwanda bagira uwo mutima bafite uwo mutima harimo bamwe wenda babitagenze neza kubera impamvu zimwe na zimwe ariko twizeye ko iki kintu cyo gufashanya muri sport abantu kunona tubyigana mukaturagezeho umukino wa APR n'ikipe ya Rutsiro hano twahisemo gukora sport ibyishimo abantu babona umufana wa APR twatangiye hano twakira bazo umuntu kuva giriya ikanomba kaza avuga ati nkunda APR nkunda BNB reka nze nange ngira icyo nkora nuko abantu bakunda sport so mugire ari kivuyemo why not tutashimira abatrete nuko bari konesa kandi courage twizera ko inshallah n'igikombe cya kisi cy'abagore waragisifuye why not aracyari mu myaka 33 n'imike n'icy'abagabo wenda utazahagera n'izindi afukondo iri hafi n'umwaka utaha Imana ikomeze kurinde kandi gufashe. So Salma wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Wakoze cyane. CD. Reka dusoze numva nanye nta kiri narenza ahangaha. Ntacyo narenza reka nshimire gusa abo twabanye bari benshi kuri YouTube ubutumwa ni bwinshi. Mu bwandike Salma naza kubabona umwanya araza kubusoma no kumbuga nkoranyambaga ze. Dushimiye n'abafatanyabikorwa bose tuba turi kumwe n'abadufashije muri rusange muri iki gikorwa. Duhembeje Salma, nshimire na Machadi n'abandi bose badufashije tubabwira uti rero ciao ciao mukomeze mugire ibihe byiza.